Sirimuka, iwawe no mubiro. Doribanga, abaji yo baguhishe. Top Furniture Market, Kicukiro, hajere nuvayo, uzangurira kantu. Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV. Nizere yuko umeze fresh aho uri atandukanye ku isi. Nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu, ahantu ha fresh. Nkakwibutsa ko Rwanda Forensic Laboratory bapima DNA mu Rwanda. Jafet wananutse umeze fresh? Aya, nanutse ubwo najye giye kubyongera mu bindanga. Ariko meze neza. Jafet wo kuri Arabi, umeze neza? Eh, meze neza nta kibazo na bira. Ukamuvuga useka. Aya nabira byindi nta kibazo. Itsi umeze fresh? Meze fresh kabisa. Eh. Yama. Ko turigiza kabisa. Kose so bisanzwe. Merci. Ko turigiza nko ariko wagira ngo ntagaya byiza. Ariko umubwira twambaye neza ati eh, ati nibyo se? Oya. Urabona ko bigutunguye? Ah, nago bintunguye. Eh. Wahubwo uzabimenyera. Ariko binabaye ko bashaka ndambara sa rubeti kacyo gihe ni akazi nyine. Nawe ushaka kwambesa rubeti nabwo nziza ijyanyije n'izindi. Eh, n'izindi. Ni kuvuga ngo iyo wambaye box waberewe. Gusa nyine bivuze bitewe naho hantu ndi. Eh. Nyine waberewe? Ye cyane rwose. Muri box. Kuko mba araho ngaho nyine yagenewe. None se no kuvuga ngo abanye ni muretse buretse. Aho hantu na wakambara boxa? Eh. Uhambariye koboye. Ho aba waberewe. Habwo mbizi nyine ahubwo ari cyo nshaka kubaza Jafet. Kuki bavanga umuntu yaberewe nkiyo yambaye nka gutya kwa Etienne. Kuki wambaye boxer na gasengeri mu rumwe n'abafate. Ibi bintu birakubereye. Nge kuberwa rero. Kuberwa numva ko suko ari ngwe nshaka no kubyambira ngi yambere nge gahita uvuga ngo ntago bimbereye cyangwa se nunabivuge kuko akenshi ntago umuntu abwiye ngo ntago waberewe. Urumva? Uri icecekere. Eh, iyo wicecekeye akenshi. Mu ndabize ko ntaberewe ariko ariko kuberwa no kwanga ibintu wambaye ariko kugira ukuri urumva eh none se nimubwiye ariko oya none se oya yaberewe man oya nuko umwe tambaye wayibonye oya none se ngaragara ariko yihishe re ukuntu ucyare kore ukuntu yambaye inkweto ya fresh oya oya reka je ngiye ukuntu wicaye wacye nimo gukubwira ko tubona inkweto eh nuko kuberwa urashaka kuzihisha uri kwiye oya ntanda zihisha se ridman nambaye neza kujya cyana neza gutya nk'abantu wambaye neza va kuri Jafet wambaye wicaye nk'abambaye nabe Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu es un peu plus de Nase nyine ubwo bambaye nabi natwe. Nase ese kuki ufite ishyari? Ishyari ntago ari ikintu kigezweho muri iki gihe wa mugabo. Asa wa mugana. Ubu narigezweho? Eh ah, ayiwe. Ayiwe. Ishyari ryubaho se? Ishyari? Eh, ishyari ko ari hatari. Niko. Ariko ntago ari. Ariko turi kumwe na Etienne 5K, turi kumwe na Jafet bo muri ibigomba guhinduka. Sinzi igihe bizahindukira. Korona igitangira hari utuvido mwikoreshwa ngo urumva ngo kini yingo bigomba guhinduka. Ko bitahindutse. Nonese none twavugaga na nonese eh rega nako twashiragaho deadline eh kaba ko bagomba kwinduka nta deadline biba bifite igero na kandi bigomba kugira ibintu bitagenda neza biba bigomba kugenda neza iyo tavuze ngo bigomba guhinduka rene twa tuvuze ngo tuvuze ati bigomba guhinduka bitarenza wenda ku wa gatatu bigomba guhinduka nimba utari kukambara neza kandi ministeri bishinzwe ibidushishikariza ndetse na nabashinzwe umutekano uhura bakabwa gukora ibi nibi nabandi benshi rero iyo uri kubyica
tukavuga ngo bigomba guhinduka bikagenda neza nyine tugiye bizahindukira uribuka brag mwateraga corona ikiza tukiri muri lockdown ya mbere imwe yari ikomeye kurusha izindi zose urabyibuka ira ya mbere agase ko twavuze ibi yakoze ibintu twirwa tuvuze ariko twavuze nyinshi twavuze yisuku aya sinzi byari kuvuga niba bwaza bigomba guhinduka lockdown ya mbere muri bigomba guhinduka mwakoraga kera muri tukiba mu rugo ntago mu byatwe twahinduye ahubwo kirya gihe byari gutanga umusanzu w'undi kuri gahunda zari zihari kuvuga icyo gihe kugeza no munsi wa none ukuntu abantu bumvaga amabwiriza sinakeza ko bikiri ku rwego rumwe ukora abantu bagutaha nka dufata ugiye tugitangira gutaha ya masaha ya saa moya zakira nuko yongeye ikagaruka za saa tatu saa yine umunsi ku wundi abantu ngera babyumva kurushaho rero ni ugufatanya twese yaba ari ubuyobozi cyangwa nawe nk'uko ubishishikariza abantu natwe tukabivuga Rikwetse urakibuka stage ubu uramusegeje kuri stage wabyibuka cyangwa uzabanza kwitoza oya kugira ngo usubire stage ntago ari kuvuga ngo umuntu arayibagirwa ahubwo turanaye kumbuye sana cyifite urukumbuzo ariko nyine nidukomeza gukumbuye nidukomeza gushyiramo stage zarababuze dis zo zaradukumbuye byaje zaradukumbuye uziri kwibaza zikaba yatse ariko se abantu bagiye mbura ba muzika mbura abanyarwenya mbure nababyinnyi Ariko nyine bizagera bizagera aho bijye mu ariko wowe bakubita stage none aha ngaha mwahita mwikora nuko nubundi nubwo tutarimo gukora iyo ntuza iyo ayama performances atandukanye nuko nubundi tuba turi mu turi hasi rimwe na rimwe bitewe n'umwanya tubonye cyangwa n'ukuntu kuko hari n'ibyo dukora mukora bitari byo kwijya kujyana kuri stage bijya he nyine niri hasi none se umuhanzi ubwo ntaba bari muri studio kandi atifite ngo gusohora indirimbo ahora compositor uri umuhanzi abicuruza kuri za Spotify oya natazi sohoye ahora compositor nagasohora imwe akonyaga compositor undi nako dukora rero dukora imyitozo muri itoza gusa ese etiye iyo umuntu akubajije iyo umuntu akubwiye ngo gira amata umusubiza iki gira amata rero ntago oke na reka mbanze numve nimba mbizi neza ariko ntago ariko utakora ikosa ukavuga ngo gira urugo ikinyarwanda ngagira ubu oya ariko Japheti oya wowe ndabashije gira amata ni cyo kimuntu wambaye neza gira amata ariko nubwo yati gira amata ndaza guhamagara nyogokuru oya mubaze neza nawe gerageza cyangwa ugutse ndambaje nyogokuru wawe nyine ndi kukubwira kubera ko nakize amakomeye nabi kubera ko nakize reka bura ni byinshi nagiye menya mu kinyarwanda ni ukubura nyogokuru nyine nagendaga binyigisha rero ubwo rero urumva icyo ngicyo ntabwo ndi kwibuka neza nakujabutse mwarimu wawe w'ikinyarwanda ariko ibyo nzi ni byanjye ngo yaze ngo gira umugore gira umugore ntabwo ndamukugize nshuti ariko ugahita ubyibwira ngo ndamukugize oya nawe yavuga ngo ndamushimye aho ngaho uragitsinze kabisa iyo umuntu akubwiye ngo gira amata umusubiza iki njyewe rero mu by'ukuri ntabwo mbizi mwaje munsi ngo agiye kutubaza ibintu by'urwenya gira amata njyewe ntabwo mbizi pe ariko ntabwo nabura uko nsubiza se wowe unkoreye ibiki ntabwo bikunaniye ntose sinkozemo ikindi nyine nanjye reka kivanze kinanire bambaze ikindi Ati ibintu by'amatara bizi hari ibintu yambwiraga umuntu wo mu mata ibintu by'amatara bizi hari ibintu yambwiraga oya hari byo nzi nyine noneho gira amata ariko iyo ntuze iyo ndamukanye nimba ndamukanye rero sinze ko nasubize kirabananiye mu mara yamani ako si uvuga gute ndayashimye oya gira amata yo gute ndayashimye ni ubwa mbere nyine gira amata ni suka kuko njye nzi ko niyo bagwaye amata baravuga ari jye bakoreye aho ngo shikira
Nina ni ngo kugwereza nako nese wahereza umuntu amatuka mbwa ngo fata mata oya reka wowe ibyo byamire twabyemeye ahubwo uhawe yikiriza vuba none se uhawe uza uhawe nyine namwe mubishake kuki nibyo mwari mubiburanye se byo twazoye batuzaniye ikibazo duhe n'igisubizo cyacu oya nyine nabikubwiye ngo ushikira se uvuga ngo mu muco wa kinyarwanda nyine ninurakira nyine namaboko yombi nyine araguhereza ugahita ucoceka eh we ntakano unagamo nyine nga ibyo tubyihorere wayahaweho eh amata se Which is a good thing? Which is a good thing? You want to get out and go get a matter. No grango, a horrible him. Was that to Jesus? No, turn up Jesus, go off to Chivas. Eh, a horrible him. Yaba atwara nk'umuntu nyine aba nk'umuyobozi runaka cyangwa se company runaka none iyo modoka ye none ari inshuti yanjye nyine cha wize neza noneho nyine akundeba nyine noneho arambye nti jya mu bundi umenye modoka ambwira ubigenza gutya na gutya amufitensi ya mbere vitense vitense ya mbere jya me ni bisanzwe nyine vitense nyine ya mbere ubwo ngo vewe iti sabina yumva gutyo ni ikintu yumva Ni navaga tu dufaranga mfite kangira aho ngiye mitoro no nkora nabone nizingo ewan nkumva uzi kwa kuno nyende kwiga ugatanga nka 5 mu gakata ukavuga ati chatashizemo chatashizemo atariko none babafite akaba agatabwa atariko atuzi none dukasa mwezi njo no tugaca no makoni no kigenda tugakora no tukiga kurebera tukigana no kureba muri za retroviseur neza ureba ngo koni ngo rihera ngo higiri avuga ati kabisa kano wagashyira wa mwene hagatahana ukabuyongereye avuga ati ufite mbaga no barabishyura ku isa akurisha haza ko ari ku minota ngira ngo 5 ni minota nk'icyo cyangwa 15 oya 5 oya 5 ni minota 40 ni hafi sa 45 ntago bishoboka n'ukuri yego seriously eh hari ukuntu abara nyine ngo parking zari aracyabyiga ngo ni makoni inshuro ebyiri aracyariko byiga ariko nyine uvuga ngo urumva we ntagara serikasi ntagara ako ari arumu nakiki wose urashaka kwerekana abantu ko ufite ntunzi iriho ko akante oya nakubaza kuko ari wowe wambaza gase oya naga ya asakira gift akira gift oya mane uzwi mu nagwaye ko takabagwaye ni modoka ntakibaza bigende gute sada kwa hema taka kikomere zigomba kugira kugwiza abantu kure abantu uzagashyira nyo uzayipininga abantu bayumva mwese oya turaza kuyipininga murahitamo kimwe ko dupininga Instagram ya kugira ngo ufate
I'm not sure. Sabe nago yikintu nuza twari guselebrira ukavuga ngo ngwajemo ngo anita ngubiki asutse anita kwa isambira ngo ati ngo ntuzagiye kuza gukorera iwabo yagegegegege cyayibye hari uramubeshye uramubeshye ariko ni byiza ubwiye ko byagenze byiza ko byose nawe byose byateye imbere natwe bitera imbere ariko ahubwo twese no guselebrira hamwe yuko guhinduka turaza kuyishyiraho ariko reka twumve ikintu bigomba guhinduka Mbyukuri twavugaga nyine kubwiza umuntu ukuri nyine se nimba ukuri guca muziko ntigushye twavuga nimba umuntu agiye nko gukora ubukwe akakubwira ati ngiye gushaka bakaba hari amakuru ufite runaka umuntu yaragiye kubana cyangwa nawe umufiteho ubwe ushaka kugira ngo umuntu ataza nimba nzi ko udashobotse ni urugero oya usibye ko urwo rugero udakwiye kurutanga ni urugero kubera ko ari byo kubera yuko nyine atari byo rero kuko atari byo ntiwakabibona ati unabigeraho ikibazo urumva kuki utabwiza umuntu kuri nyine aho kugira ngo wendure ko umuntu ajye mu muriro ubireba cyangwa se bizamufane ejo wumve ngo byanze yongeye abivuyemo kuki abantu batabwizanye ukuri kugira ngo kukubwiza umuntu kuri akababara mukaba mwana cyane umubano ntimwongere kuvuga rero yabigomba kwenda ukerekana yuko yego kuri wenda bitewe bitewe nuko byumva ushaka gute naza kuyikoraho yane ngo ntiteranya bitanturukaho ariko nibura kugeza kuvugisha kuri mu buzima ariko ahita abikora aza kunturukaho ntaga yibye ugahita ceceka rero ntaga ibintu byiza mu byukuri ariko si kuri biri ariko gye nifuza ko muyiduha pe irahari nyine abantu oya nyine reka tuyibinjoyinge live hanyuma Hari umuntu ushaka gukanda hari kagiye no kureba ya showbiz yanyu mukoretsiye no wamwakiri yavuye muri Nigeria. Ubudere n'ubu niho ari. Ubu ngubu niho akiri. Ubu niho ari. N'ubu niho ari. Oya naragarutse. Waragarutse? Ngiye wenze ko ari warira. Icyongereza se ubu ni sawa noneho? Icyongereza rega, icyongereza. Kandi harangwe yari ayoboye. Bruce rero dazabi oya rega abenshi bari atubutwa tukora aho cyose tuvugana nabo ni ntuza ni abenshi nyine ni inshuti ni nya nyeka ko ntago muba bamuvuzemo ngo ni umuserereze cyase ngo umusebye nubundi kuko nawe aba ya posting ikintu cyawe kihangano cyawe ugapostinga iki yego nta kibazo kiba kirimo none se iyo bigomba guhinduka ko ntari bubavi ko mutari bumva imbere nako ko mutari bumva imbere yabari abafana banyu hari nabafite telefone kandi nabo ntago muri bubave mu bintu none se wese tugakora igezweho nta kibari kibazo sibyo iyo kuri ukazayishyira hasi tugakora igezweho kuko ntago nayishyira hasi ndaza kuyipininga eh kuyipininga none mende ahandi muri disi kize hasi zuko nuwe uyiye muki ako se sabe ngi ndirimo yavuza ku ndirimbo ya ako sabe sabe mal cyo shakuzana ibintu byinuza bizi umuntu Ndirimbo yawe ndaza kwishyira. Uzi umuntu ugushobora mu Kinyarwanda ni Mico. Ugira Ikinyarwanda kishyira umuntu mu mitego ariko amabia se iyi wayikuyemo. Nzi ngigihangano cy'abandi. Kandi yambwe ko hari abasore bari gushaka kuyikurishwa mu kugira ngo indirimbo ye. Igihangano cy'abandi urajya kugikora iyi. Ibindi bi. Ibindi bintu ngo ni ibiki? Ntaza amabia iyi wayikuyemo. Harimo imwe gusa. Ako sabe sabe ma. Uwangiritse mwanya kikuri aka kanya koko. 2020 na 2021. Nibyo bikwangije pe. Okay, bigomba kureka dufite riri hanze ni ijyanye na kwayise love rehabilitation. Kaje tugendeye kunoza ko kuntu bona hari nka zina rehab z'abantu basabiswe nibyo byabwenge byarenze cyangwa se byabangije bakabatwara kujya kubitaho kugira ngo babazayoke muri societe bameze neza. Aho tubavuga se nta bindi bintu bishobora kuba byaragize abantu nabyo bishikeneye izindi rehab nazo zishobora kuba zabafasha kugira ngo bamere neza. Nk'urukundo nk'urukundo niyo twavuzemo rero love and food rehabilitation kaka tukanyuzeho kantuza ako barihangana ako buyijwe ako se buriho riri kumvikana nta ryawe usigaye unywa amaji na za cappuccino niyo mpamvu byagenze gute tugendeye kuri hantu watangiye kwigira imodoka ari harurago bishoboka
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 Non, ne sais pas. Je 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 ne dufatugira nko mu Rwanda twumva ko abantu kwabantu basabitswe no byabwenge bakagenda bakabagurura bakabatunganya gakeke bakabitaho bakabakamuramo bagahinduka abantu bazima bakabagarura muri societe nyarwanda si ibintu byiza cyane byiza pe ariko hari ibindi bintu ugiye kureba ukitegereza usanga nabyo bikeneye ko habaho nka rehabilitation centers zabyo zabafasha abantu kugira ngo bagubwe neza inzara pe cyane pe hagiye usanga umuntu yicara kuva muri gwe inzara yera mu agavuga ati wamfasha pe nabona ifunguro ry'uyu munsi rero ngo kubufata akabya byo rehab yitwa kubwo na rehabilitation bakamuhereza ikivugo to bakamuhereza bitaba mini nk'umuhungu akagenda akamuhungu akagenda kamera ni ishashe akabyimba kabisa akaza avuga ati nibura bingibi ndabigenda hama meza atatu cyangwa cyane akavuga ati ubu nda savings akagaruka muri societe nawe atagenda nyine agenda umuhumuro umutwara cyane ni ibintu byiza ariko nabo navuga bati shamu rukundo cha rukundo rwose sinjya mpirwa mana we ubu umugabo n'umwana wundi mana ya rukundo ubu ndasezeye ugasonga umuntu neza yari yavuze Yarabyihanaguye rubaho yanakwita umusazi ugasanga ni ikibazo cyane ariko akabaho nka love rehabilitation aho batwara ba bantu bavuga bati rukundo rwarambabaje bakabahakeya bitakeya bakabaganiriza bakabaka ku byose bishoboka bakeya rwose akavuga ati urukundo ni urwanda bagafata abantu bose bajya kubahakeya cyane fata nka sabe bakamutwara akajya kugenda n'abandi bishoboka bitandukanye bakabohereza keya akagaruka umuntu rwose ari umuntu ukunda abantu nta kizana na kimwe afishe sida ari ibintu byiza cyane nagatekereza kacu ariko bwite bitari byo ibi rwose bigomba guhinduka rwose bazakujyane akazi ntago ntago wagakora bazakujyane riga utanga keya sabe mu gutanga yagiye nahitanga ariko ku bantu bajyanwa yo ukaburimo sabe mu barukundo se oya kimwe muri ibyo ngo byo muvuze oya hari n'ikindi kiniyongeramo n'abasabitswe na za video yagera mu rugo nje ni byabantu nazi barazi Je suis un peu plus de temps. Account nabonye imwe y'umuntu ukomeye mu gihugu ngende mbona umuntu yagiye muri comedy ndavuga se koko bo bari abantu ndevyabura cyabita ndavuga nti njye yego se ikibazo cyamwe ndafite ndavuga ati comment agase ariko umuntu yabonye nabonye aho hantu mbona umuntu kuri account ya Anita Pend zo nibijya aho bijyaho ariko aho nagariho nabibonye ariko nawe arakomeye noze guki nyine nuko nge ndi kuvuga ko nge ndiwe nzanye Anita Pendo nawe ni nshutiye kandi nawe ni umuntu ukomeye nawe nange ndabizi araho se arahameze neza cyane cyakirira umwagiye musanga akagera bimeze gute akagera nyabarongo ya twasanze nyabaro bigira harango byahendutse nimba ari cyo se ndabyiwe ariko hariya akanyaru na haranango byabaye akanyaru haramazi bihurira mbere yuko bigera hari imike yakiyo aho bihurira se mwagiye yo cyangwa mwagiye kukiraroguza twagiye kukiraroguza kujya tubaze nabantu babonye ko twakoresha telefone ahanakajya baravuga batahanakanya we haryo we stand yawe yari iyi stand yange yari uko njye wari nyabarongo abati nyabarongo iba yatenye kagera hari n'ezo bindi kukihagera nikomeza kuba nyabarongo
nyina harani mazi yivanga harundi mugeze ngo wivanga mbere yuko bijya kwikirakira harundi mugeze byivanga yizwe ngaitere ntaga za hano tugeze wenda ndi ku nyamata yabonye se nyamata turagiye yarayo kurikiranye urugabano rwa yagicukirana nyana na gugeze nabizi eh yego ni gucyo bimeza abantu bitwa bigomba guhinduka Etienne 5k ya 5 za kutise sandora sandora oya cyangwa 50 cent oya ndacyari imfura ya Benel hani wanyu hano hiri hano hirya mu mpamvu waje gake gake abavuye mu azarwara no gushaka parking ubona nakwereka abantu ko nize ngewe abavuye mu rugo tsene abavuye mu rugo murakoze ariko mubayo muri benshi ari ya se abantu muri Benel muhatuye uri umwe se cyangwa ni benshi oya urumva ndi imfura urumva ni muri imfura ufite nabagukurikira yes ye nabifite yo tukabimfura pe gucyo wabenyisa se ahasigaye hose twabimpanga nyine nago uziko muri 500 abara ahasigaye hose aha ntare hose ariko ya nayo ariko ina no tanga ngo na za desa zarakoraga samwe hose ari gutarama ngo byatwikaga ngo za desa zikora what ko wite gitano nta na kimwe ama ugira abacyo bari byariya mu migina hamwe wajyaga kera niba ari uvuka najyaga kera se gukora iki bizi se ubwo ni se ko najyaga ese ko nahakubonye Ah, akosa akugumo zabeshigeze zabeshigeze nzaje munwa kugeza rya oya hari iyo uvuga ibintu ufite amakuru nagihamya ehe hari iyo uhimba wakaniye Jafetis mite nkuzana oya aya byemere basi ariko nezo byemeye ko nta kintu bitwaye nako yabyemeye kandi ko yabikoze si bamugana ubwo mubiziranyo bafite YouTube channel yitwa bigomba guhinduka iriho contents ubu ngubu nebyiri iriho bigomba guhinduka iriho na comedy na showbiz live yes showbiz live currently showbiz live iriho igezweho ni umujura ese kuki ibintu byinshi by'ubujura cyangwa oya nuko muri showbiz live kuno content cyangwa imeze nuko ari we wagenda shaka rimwe noneho ajya kubaza nawe aya ngiye mubaza aha urumva ngo cyongereza babaza wowe ubu bintu by'ubujura ubu niwe bazaba tiniki nyine njua iyo character iyo oya nikwe content yubatse nyine kuki se bitahinduka rega tuba dukora twe ni nk'ibintu by'ubwami bw'Imana zana impano yawe nanjye nzana iyanjye zifatanyirize hamwe dukora umurimo rero twashaka gukora nyine njye hakora nk'umunyamakuru agakora nk'inoza niko content imeze ariko mu binatugenza dushaka kubwira abantu nuko nubundi turimo no gukora n'amavugurura muri yo kugira ngo ibe imeze neza kurushaho vuba hangaye izasohoka imeze neza kabisa ni showbiz live mugiye kuvugurura mike abakinnyi mugiye kuvugurura kuvugurura amashusho mugiye kuvugurura studio mugiye kuvugurura Instagram zanyu kuvugurura YouTube mugiye kuvugurura mundi kwibaza muri byinshi kwa mutoranya mukaba oya ni content ubwayo ikindi nuko urumva abamaze iminsi abana tunakoresha hashtag ya Comedy Lab Comedy Lab ni company Love Lab iyo ngiyo wavuruvuze ni album mbanza ya Iva ariko iyo Comedy Lab ngashingiye ku byo mu Comedy Lab rero ni company yes ni company iri no kuri Instagram nka comedylab.rw cyangwa .rw abantu bayi followinga ni company rero twashinze tumaze iminsi turi twirukanka mu byayo nubwo n'umuvandimwe ari busy mu masomo arangiza kaminuza ariko nantuza na processes zo kugira ngo ibe company ihamye ifite ibintu ikora bigaragara muri make mufite ikigo yes dufite ikigo dufite Rwanda ni ikigo mu gifaransa cyangwa mu cyongereza ni company rero mu bintu mu bijyanye no n'imikorere yawe n'ibintu ikora nuko ibintu n'ibyiza yakora bindi ruva gusa ni sofa nigiye kuyi presenting abigomba guhinduka na comedy na showbiz live ndetse n'izindi content zizaza nazo turimo gutegura ariko ikazakora n'ibindi biri ku ruhande urumva icyo gihe dushaka kugera ninde CEO mugikomeza ntaguciye mu ijambo ninde CEO wayo ndetse birumvikana aherutse mu ishuri vuba kandi ibyo yize rero abantu wenda icyo tubasaba nuko bakomeza kudushyigikira kugira ngo byose bigende neza mu gihe kiri imbere rwose kidatinze
tuzongera tugaruka no tubabwira birambuye cyangwa se babona turimo kubishyira ku ngara neza n'uko mwitubwiye ihi bihi ezinze gucya urarezimye bako nibaze nk'ishuka nyine kwamegera n'umwe bavuga bakuru bavunaguye ni ingingo z'ingenzi kuri yo rero turimo turayubaka neza kugira ngo ifite niba ari company igaragara iri ku rwego rwiza binatworoshye kuba twajya n'abantu dufasha natwe n'urugero mu gihe twa dufite ubwo bushobozi kuko urumva kuri twakoraga bigomba guhinduka presence bigomba guhinduka hazamo akantu ka confusion rero twaje tunagana na benshi nabo turi mu ruganda rumwe tujya inama tubwira ariko ibyiza gutya na gutya rero nibwo twice tufata igihe cyo gushaka izina rijyanye na comedy mu by'ukuri ryiza ryakora nuko nyine twafashe comedy lab itatu ikora rero ubungubu kuri Instagram na hari niho iri kuri platform wayikurikira no kuri Twitter ni comedylab.rw ni dukoresha Twitter ni twese even na Instagram na Instagram ni twese yego ariko kuri comedy lab byanye nayo ni byiza byinshi bihari tuzabimurikira gushyira hanze ibirango byayo ni byinshi byanye nayo urumvazamo corporate image corporate colors n'ibindi byose rero tuzabyereka abantu vraiment bimeze neza ikindi nuko bigomba guhinduka zirakomeje showbiz live ikurikiraho niyo umuhanzi iri muri showbiz live zisekeje cyane bakande subscribe subscribe kuri ntuza yacu kandi icyiza cyabyo ni ubuntu subscribe ni ubuntu reka twabigize ubuntu mwebwe nabizi biragoye ariko twebwe namwe ni ubuntu akazogera ni ubuntu abyo akazogera se ariko abantu bagakanda nyabona bagakanda iriya niyo nzu yonyine nabonye bakanda izindi barazikubita izindi barakurura cyangwa se bagakubita ni nka sharije rero ka kabuno mwari mumuvuga urabigaruye kugira ngo akabuno kandi ni sharije rigira nimwe mwabiburanyeho na n'iki kiri ni Japhet wari mubiburana na Robert oya Robert wiye mubeshyera ubwo rero ako Robert nawe yatanze igitekerezo nuko iki kitumvikanye noza abantu bakurikira Isimbi TV bakande kukazajya oya basubscribing bakomeze banarebe ntuza ariko nyine tuba tubuze ko nyitugiye gukora ibyo bintu kugira ngo bikomeze gusa neza bakomeze dusengere na ETN warangije kwiga komeze n'ibindi bigende neza yego twaramusengeye hano nabishimye cyane ndimo ndasenga nk'abaneretswe nk'umuntu ukina comedy ariko ufite amaso manini ukunda nkavuga shaka gusa ubwo se bavugaga Michael muri Comedy Night weni mato kandi yanaragiye ariko numva rero mu byukuri amasengesho y'abandi bantu nyine ayo masengesho abantu bagusengera cyangwa se yo kugusabira ni meza nyine kuko atuma nyine koko kugeraho kuko uvuga ngo isengesho ryawe gusa yaba amasengesho rero nta nubwo agiyemera isengesho sha narasengeraga tiyene yafaka ndabigushimiye rero urakoze cyane tiyene rwose ugiye narabyerekwa nkabona maso manini ukuntu kandi nkabona ushobora kuba warigiye muri mu modoka nziza ntabwo nari nzi ariko nkabona none se ni ibihe bintu urimo kubona muri ino minsi muri iyi minsi ntekereza ko amabara ya ntuze ya rogo yanjye natangiye kuyabona nzabibabwira umunsi mwagarutse kuyironkinga Comedy Lab njye ndimo nabona ukuntu ka Lab kazaba kanditse urimo urabiba hakuze ko kubikora oya mu birango ntabwo dotirwa irimo Lab ntizaba yanditse gutya ako uziko ni ntuza ni simple but creative logo igize ushobora gusanga mwandika C na njye niko sinzi ariko ninongera gusenga nkagira ikintu nerekwa ndakubwira nta kibazo ndaza kukwendekera WhatsApp nabyo turaza kubishimira turishimira reka dushimire bigomba guhinduka mwabyumvise bakoze bashinze ikigo kugira ngo bakore nk'abantu bari professionnels birumvikana baramamaza bakora ibyo bya Comedy Ego ni n'abahanzi muri rusange bivuze ngo nibyo bakora barabihanga barabibika bigomba kugira copyright iyo copyright igomba kubaho ari uko ufite ikigo bikagira n'uburyo wenda ibintu bikurikiranwa rero n'umuntu bahaye isoko mu mwimvoice abantu bakomeze baza biyongere mu bandi udafite company ubu rero bigomba guhinduka bajya kujya b'invoice ariko ntabwo turabona no gushimira n'abandi babikoze ibyo twari turimo kuvuga by'uko abantu bagomba kuza yaba catches dukoranye neza yaba na Vanessa araho
haba ndetse na action driving and language. Vanessa mwamamazanya araho muri kace. Yes, arahameze neza. Gisore ko aje cyafashe two personal. Oya nuko. Nuko ejo. Nuko ejo. Publicité birangiramo. Nuko arantu twa turi nyine barimo kubinserereza niyo mpamvu nahinze ko ibyo nawe giye kujya. Nge ntago nabigusereza ko ariko byagenze se. Ariko cyuba proud bro. Proud iki mwana? Nyine yagiye advert man. Yani fresh. Nese umukira wagwa akazi mwakora akazi abantu akini. Kanisha mwari mubera. Wowe na Vanessa. Ase njye umudamu waravuga umudamu wanjye ukavuga Vanessa yivuga pen mwese aba unje ndavuga gura mwana wa teruraga njye no mwana twatuberaye isana wabonaga ko ari ibyaye kabisa ku mwaye kandi koko ufite bangahe nturi ya wenyine nawe turamukurikiza reka dusoze mwabyumvise byinshi Japhet yabwiye itsinda nawe nubwa mbere tumwakiriye nyuma yuko arangije kaminuza mumuheruka mumubona setsa mutazi yuko burya bari mararya inyuguti hari hakurya muri ya kaminuza yizemo cyaje nibyo ntaguce nkuce mu ijambo nako ako cyubona kugira ngo ntaguciye mu ijambo gahita avuga nyine nanjye numva ko ariko sa nari mvisa n'isura ngo nkuce mu ijambo ariko ni umuco niko kuvuga wenda ngo ngo hajya ngugira mata ngo ahore ku ruhimbi bende ruhimbi rutanaki hari wenda muri no minsi ntekereza ko ari byanye n'inyikirizo n'umuco ko bimeze ariko nkuciye mu ijambo ngewe nuko nkuciye mu ijambo ariko karicamo nkuciye mu ijambo nuko impamvu yavuze cyagihe ngo ndetse n'ibyari byoroshye urumva kijyagiye twese twarakoya kayi twese twiga urumva tukakwaza la performance zose byose harimo na stress z'amasomo rero nyamuna vuga ngo naga mbize ukuntu byabaga bitoroshye rero ni ibintu byiza kubona byaragiye ku ruhande bimwe urumva akaba ari sawa cyane rero bigana na Jeff nawe yega kuba yewe na rero isa kuba se yasus awe nawe nyine nago byari byoroshye nyine nanye nago rero byoroshye mu ganyira tugira kwano mugakuremo nyamuneka oya nawe byari Jeff yarasus nyine nawe nuko yahuye birumvikana nyine kandi amasomo okay cyo dushima imana nuko twese twasoje amasomo sibyo nuko twese twasoje amasomo sene yarasojanye twabonye kanzu nawe rero nago ikanzu nago ariyo navuga ngo yagena akababaro cyangwa se struggle umuntu yanyezemo kugira bisoze ke tashima yuko nyine tutakiye kandi cyambaye shaba wumva yasoje sibyo sibyo etiye cyambaye ugenda rukwete ahubwo nagiye kurebetse mu gitondo usanga aracyayambaye se ariko naratunguwe umuntu akoranyiza kabiruza bwa yarayacyambaye asubira wari ubirwayira wari warabipanze yeze usanze bimeze gute Uya ni ari marakabyeje. Kurabonaga ifoto. Kurabonaga ifoto. Umwe mwamaze nk'imitsi ngari kurangira. Kuwambonye kura. Kuna n'imitsi isukaritie. Kuna n'imitsi n'imitsi yo kujya njyana no ku mabutike gwa. Urumva akakijyani wabo mu gatenga akakigarura. Yajyanye mu modoka. Yajyanye mu gatenga. Yajyanye mu gatenga. Ntavanga agira ngo aracyambarira. Akakijyani kanzu kiravuna nta gupfa kucyambara. Ah goko. Waramaze sha. Nari inyambaye. Mu rugo baravuga ati kabiza. Nibwo se nari kuvuga ngo. Abantu babimenya gute? Nabatari b'Instagram mereka. Koko eh abura abantu bose bari ku muhanda barabibonye igihe dot.com ngo babisome eh birum uzubwenge waratwitse sha n'undi uhita wizamukira haryo tuye byose no ngiye ntuye ku gisozo umwe eh urumva ntago watura ku gisozo utazamuze nyine yaratwitse arazamuye ariko byose uko byagenda neza kose cyangwa uko byamera kose ubishimira imana kuko niba yarabigushoboze tugire saamu yazereje yewe reka tugire bigire wakoze cyane Jaffe rwose warabyibushyira abona ko agasura karaje amafaranga yarabonetse oya wambwiraga nyuma mbere nakubeshye ibyo twavuzerega byari oya ntago nabyibushye ahubwo ngende bize neze ko nigeze ngira ibiro ubu mfite ibiro 100 oya bera turashaka kukubwira ikintu bya minuka zabayo 60 n'ibyanjye nuko nyine najye nuko ibiro narimo ngira kugira ngo ngire igihe n'umuntu waza ufite imyaka ingahe ufite 20 n'ingahera ni 25 urumva nuko nyine ngira n'ipima ibiro kenshi ubwo nari ngiye kukubwira yuko ntabyibushye ntabwo nabyibushye kuko duherukana ufite hejuru ya 70 ibiro byinshi cyane wakoze cyane 5k wakoze cyane nawe sana ire muri benera wakoze cyane gahunda yacu nawe sibwe biragenda ya comedy lab se tuvuga ngo ka eri fade za bego niyo gahunda ko sabe ya iriya gahunda iriya tekereza gasha wa mugani te ese tekereza iraza mbere iribuze nyuma ihite zahangara
Shirazi wakihanga yuka ishira nona. Unyirugu hiyo ishira maga hina. Akanuki mindu kanao. Hale sabi wa chishire mabasa yunumoto kainika. Chasu ishire mohagati. Chishire mojereki. Nini bimene. Techereza. Techereza. Unikuru, ngo nikuru yente. Kitaza mbunu. Ngo nibari ngo store nibari ngo rika store. Ngo noneho. Aya nona agirimu. Urayibeshye zikufata police y'abantu kongeramo ibintu bitarimo oya urumva nanje urumva ni mama ndi kuvuga ngo ngo ninkizeho ngo uri koti nzi koti ngana urayibeshye ahubwo nabwo bihuhuye nuko mama ni reka mbashimire tekereza mutaza kuyivangira wakoze cyane 5k sindongeye ndabashimire mwakoze cyane abantu turabashimira cyane no interview imana ikomeze bayo umugisha wa mugani wawe abatamire neza iborohereze kugira ngo dukomeze bigende neza mu buzima ikindi nuko dukomeze gukora uko dushobeye kugira ngo nabadukumbuye natwe turabakumbuye mu bikorwa twahuriragamo byinshi dukomeze nyamuneka twabahereze ingamba kugira ngo nibura mu gihe tutaza ariko twizere ko ari hafi nidushyiramo imbaraga tuzongere duhure ibintu bizasobokurwe bigende neza nibura twetuze ko mu mpera z'uno mwaka bizaba byamaze kujya ku murongo ariko nundi hacyari icyizere nakoze cyane Simba TV nakoze amina.